koko iyi urugendo twatangiye rwo gushyira mu rwego rw'abahire Cyprien Rugamba na Daphrose Mukansanga n'abana babo twabiganiriyeho n'urwego rwa Kiliziya rubishinzwe aho bakiriye ubusabe bwacu kandi basuzuma raporo twabahaye y'ibijyanye n'urwego rwacu icyo twagombaga gukora ko mu rwego rwa diyosezi ubu ni abagaragu b'Imana kubashyira mu rwego rw'abahire ni ibintu bikorwa na papa yifashishije ibiro ibishinzwe twaganiriye nabo inyandiko barazakiriye barazisuzuma barazishima basanga nta kiburamo ubungubu bari mu rwego rwo kuziga ngo barebe niba bashyirwa mu rwego rw'abahire n'igihe bashobora gushyirwa mu rwego rw'abahire hanyuma bakabiganiraho na nyir'ubutungane papa nawe agafata icyemezo ariko natwe hari icyo badusabye mbere na mbere ni ugusenga kugira ngo Imana itugaragarize ugushaka kwayo koko bashyirwa muri uru rwego rw'abahire icya kabiri ni uko hari uruhare rw'ukwemera kw'abakristo hari uruhare rw'ukwemera kw'abakristo ni ukuvuga ngo iyo ubuhamya bwa Cyprien Rugamba na Daphrose Mukansanga abantu banyuranye abakristo bagenda babugaragaza bavuga bati abo bantu koko ubu uburyo babayeho ni abatagatifu bagasura imva yabo cyangwa se izindi nzibutso ubutumwa bwabo amagambo se indirimbo ze bya bimenyetso byose bigaragaza ko wa muntu yari umuntu koko wuje ubutagatifu wegereye Imana icya gatatu ni uko no mu masengesho abantu bavuga bakaniyambaza Imana biba bibanyujijeho hagenda havamo ibimenyetso by'uko bafite ubutoni ku Mana umuryango wa Cyprien Rugamba na Daphrose ni famille ni umuryango kandi muzi ibibazo imiryango ifite ese uwo muryango mu buzima bwabo utwigisha iki urugero uduha ni uruhe ndetse mfite ibibazo n'umugore wanjye cyangwa n'umugabo wanjye turamwiyambaje kuko nawe tuzi ko yumva kandi azi ibibazo by'ingo yabinyuzemo ndetse mbonye igisubizo urugero rwe rurankomeje ndetse ndumva namvuganiye imbere y'Imana nkaba narashoboye kubona igisubizo ubwo rero ni uruhare rwacu tugomba narwo izo raporo uko tuzijyana byunganira kuba bari mu kwiga dosiye dufite abantu benshi cyane cyane muri aya mateka yacu mabi ya jenoside intambara ubuhunzi hari abantu bagiye bagaragaza kuba urumuri mu icuraburindi ry'umwijima mu kwitangira abandi mu bikorwa by'urukundo ubwo buhamya buragenda bwegeranywa ndetse hari n'ubwamaze kwegeranywa hari abagenda bagaragara nka mubikira bita Felicita ku Nyundo hari Padiri Yohani Bosco Munyaneza i Kibungo i Mukarange hari n'abandi ni urugero ubundi
hateganywa ko nabura ku ikubitiro mu myaka 30 nabura ubwo buhamya bumaze kwegeranywa ku buryo bwatangwa twebwe tukabona ari benshi kandi no mu bihe twanyuzemo ariko batubwiye ko niyo myaka 30 ishobora kongerwa ariko ni ukuvuga ngo hari n'abandi uko bwa buhamya bw'abakristu kwa kwemera kw'abakristu kugenda kutugaragariza n'ibimenyetso Imana igenda duha hari n'abandi bashobora kugira nk'uko hagize na bamwe kwanavuga ko bahagarariye n'abandi.